ukazazurwa ari ukutabora. Ubibwa ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza. Ubibwa ari umubiri wakavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka. Amen. Amen. Ashumba mukomeze musezere, hanyuma ashumba nitusoza murafungura iryo rembo twakire umuryango. Kururya munsi tuzazugaho Yesu azaduha imibiri misha. Kurira no kuboroga ntabwo byazaba bikiri. Kurira no kuboroga ntabwo bizaba bikiri. Kurira no kuboroga ntabwo bizaba bikiri. Ubugingo ntabwo zabura gutandukana. None mubiri sinzira. None mubiri sinzira. Haleluya. Uyu mubiri waruhanya niwo turambitse mu butaka. Uko ubugingo bwazamutse buja mw'ijuru. Uko ubugingo bwazamutse buja mw'ijuru. Uko ubugingo bwazamutse buja mw'ijuru. Reka abantu bose bahaguruke bwa nyuma tubone kubandanya. Muhaguruke aho muri musezere kuko mwese zimubasha kuza. Muhaguruke musezere. Abafite udushugwe baze. N'abavandimwe batandukanye, n'abishwe n'urukundo bazabonanira mw'ijuru. N'abishwe n'urukundo bazabonanira mw'ijuru. Ubugingo n'umubiri iherezo bizasubira. Biyagishusho ya Yesu bizatandukana. Biyagishusho ya Yesu bizatandukana. Mbega umunezero mwinshi kuko mwizuka tuzishima. N'ibimba zose zo mw'isi zizashira nk'amakuba. N'ibimba zose zizashira nk'amakuba.
arakoze. Reka dusomere ijambo ry'Imana, hanyuma ndavuga amagambo make kugira ngo ibindi bikorwa bikomeze. Zaburi 27 umurongo wa 13 n'uwa 14. Zaburi 27 13 n'umurongo wa 14. Bibiliya iravuze ngo mba nararabye iyo ndizera ko nzareba kugira neza ku Uwiteka mu isi y'ababaho. Tegereza Uwiteka, komera umutima wawe uhumure, uje utegereza Uwiteka. Haleluya. Uyu mwanya ndavuga amagambo nk'abiri. Ijambo rya mbere ni ugushimira Imana ku byo Imana yakoze. Imitima yacu irababaye kandi yuzuye agahinda kenshi mu mubiri, ariko kandi muri uko kubabara kose dufite ibyiringiro. Umubabaro n'agahinda twagize umunsi tubura umwana wacu, Imana yaradufashije. Uwo mubabaro ntiwasumba ibyiringiro. Ibyiringiro nibyo byagiye hejuru y'uko Imana yamuhamagaye, ari twe tuzamusanga iwe ntazongera kandi kugaruka. Ibyo byaradukomeje nk'abakristo, bituma tuvuga amagambo dukomeza itorero Karumeli tubereye abashumba aho rikorera ahariho hose, ndetse tunahumuriza umuryango mvukamo ndetse n'umuryango w'abadatabukwe ndetse n'abanyabujumbura mwese. Rero ndashima Imana kuri ibyo yakoze. Ntabwo byari byoroshe, hari umwijima kandi izuba rihariva, ariko kubera ibyiringiro byo kwiringira Imana n'ibyiringiro tubwira abakristo, n'ibyiringiro twihanganisha abakristo bahuye n'ibi bibazo nk'ibi mu bihe byatambutse, twagiye duhagarara tubahumuriza, tubakomeza, tubabwira ko mu isi atari iwacu. Hanyuma bitugezeho niho twumvise cyane ububabare bw'urupfu. Mbabwira abakozi b'Imana mwese muri hano n'abadukurikirana, umuntu utarapfusha, ariko ndabizi abantu benshi ntabwo ari isugi, ariko umuntu utarapfusha ntazi ububabare bw'urupfu. Arababara nibyo, ariko uwapfushije akagaragura arwaje, cyangwa nk'ubu buryo bwadushikiye bwa aksida, urumva urupfu icarico. Ariko ihumura ryacu nuko hano mu isi atari iwacu. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Nico cyaduhumurije, n'ubu gitumye duhumurika. Twongeye kubabwira ngo muhumurike. Mu isi si iwacu. Ubuzima turabutijwe. Abadamu, abagabo, abana n'impizo, saba ibihe byose kuri twebwe, ahubwo nabi ibihe byose ku Mana. Icyo kintu tugomba kucyumva. Nicyo gituma abana bacu ari intizo, tubafite nk'abarezi, ariko umunsi Bibiliya iravuga ngo iminsi yategetswe n'Imana. Imana ishyiraho urugabano umuntu atabasha kurenga nubwo yabigenza ate.
uyu mwana wacu ukuntu mubona asa niko asa n'umutima. Ni impano ikomeye Imana yaduhaye. Ariko yamuduhaye igihe kigufi. Mu kwezi kwa mbere itariki 26 z'uyu mwaka nibwo yakwije imyaka 15. Nukuvuga ngo Imana imuduhaye mu myaka 15 ubuzima bwe bwari bwaranditswe mu gitabo cy'Imana. Imana yamuhamagaye. Rero nta kindi twakora no kwihangana tukiringira, kuko hagiye niho heza kurutaho turi, kandi tuzamusanga mu bwami bw'Imana. Imana bakomeze kandi ibihanganishe, Imana ibagire neza. Ijambo rya nyuma no kubashimira. Uyu ni umunsi ugira karindwi uyu mwana Imana imaze kumuhamagara. Uyu ni umunsi ugira karindwi umwuzuro w'Imana. Turi mu kiriyo, turi mu byiza byiwe, tutekereza ibigwi bye, urukundo rwe, ineza ye, umurava we, ibyishimo yagiraga mu rugo. Ndabizi ko mu rupfu rwe hari byinshi bizahinduka mu buzima bw'abantu benshi. Rero ndabashimira mpereye kuri madamu n'abana banje, barihanganye. Nyuma y'ibi bimaze kuba twarasenze, narinjiye mu cyumba njyewe maze kugaragura, mbonye ko umwana yarangije, nirutse nja reba ko nshobora kugerageza ngo mwirukankane ku bitaro cyangwa ntabaza abavandimwe tumujane ku bitaro. Ariko ngo shike nsanga umwana yarangije, ndahindagura mbona Naomi yarangije. Ariko ngo shike mu rugo, ndinjira mu cyumba, ndapfukama, ndasenga, mbwira Imana ngo Mana, iki kintu kibaye si impanuka kuri wewe, washimye ko kiba, kandi mu bana wambaye washimye ko ujana Naomi n'umwana wanje wa kane. Imana yambaye abakobwa babiri, uyu na mukuru wiwe, abandi n'abahungu ko ari 4. Hanyuma Imana irankomeza, ndamushimira ko nawe yakomeye, kandi Imana ihabwa icubahiro, bigaragaza ko mu by'ukuri hari ikintu kiri mu mitima. Ndashimira itorero mbereye ku mushumba dukorana n'abandi dukorana bose, n'itorero muri rusange barakomeye, baranzwe n'ibyishimo byo kuduhumuriza koko, bafite ihumure, bararidusangana, barahumurika, babona ko umugeni yatashe. Torero ry'Imana mwese muri hano, Imana ibaha umugisha. Muryango wabitakuru uri hano, wabadata mukwe, abanyabyinshi, inshuti za Bujumbura, abakozi b'Imana, abayumbe, umuntu wese twabanye kuva kuri uriya munsi tukaba tugeze no kuri uyu munsi. Mureba abantu ukuntu bahagaze, abantu bafite izuba ryabakubise, ariko kugira ngo ibirori by'uyu mwana twariko tubitekereza mu bundi buryo nk'abantu, twariko tugira ngo tuzamukorera ibirori hano mu isi by'ubuzima busanzwe, ariko Imana ihaye iteguza ibirori byo kumusanga mu bwami bwiwe. Rero ndabashimiye, Imana ibaha umugisha, mwatubaye hafi, mwaradusengeye, mwaradukomeje ku magambo y'Imana, mwageze mu rugo, mwatanze ibyanyu. Ibi byose ni ukubera mwebwe abadukurikirana hirya no hino, inshuti zanje, inshuti z'abana, inshuti za Karumeli, abakarumeli mwese aho muri hirya no hino, turabashimiye. Ishimwe rigere ku mitima yanyu, mwakoze igikorwa cyiza cy'abakristo kugira ngo duherekezanye iteka umwana wacu wakoreye Imana mu gihe cye, mu gihe kigufi, Imana ikamusarura. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Ko ari ukubashimira, Imana ibagire neza, kandi mureme mugire ibyiringiro by'uko
uwacu natuvamo Imana izobe yitiruye icyo yari yagutijije, hanyuma uzokomere wihangane. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, murakoze cyane. Amen. Arakoze. Reka dusomere ijambo ry'Imana, hanyuma ndavuga amagambo make kugira ngo ibindi bikorwa bikomeze. Zaburi 27 umurongo wa 13 n'uwa 14. Zaburi 27 13 n'umurongo wa 14. Bibiliya iravuze ngo mba nararabye iyo ndizera ko nzareba kugira neza k'Uwiteka mu isi y'ababaho. Tegereza Uwiteka, komera umutima wawe uhumure, uje utegereza Uwiteka. Haleluya. Uyu mwanya ndavuga amagambo nk'abiri. Ijambo rya mbere ni ugushimira Imana ku byo Imana yakoze. Imitima yacu irababaye kandi yuzuye agahinda kenshi mu mubiri, ariko kandi muri uko kubabara kose dufite ibyiringiro. Umubabaro n'agahinda twagize umunsi tubura umwana wacu, Imana yaradufashije. Uwo mubabaro ntiwasumba ibyiringiro. Ibyiringiro nibyo byagiye hejuru y'uko Imana yamuhamagaye, ari twe tuzamusanga iwe ntazongera kandi kugaruka. Ibyo byaradukomeje nk'abakristo, bituma tuvuga amagambo dukomeza itorero Karumeli tubereye abashumba aho rikorera ahari hose, ndetse tunahumuriza umuryango mvukamo ndetse n'umuryango wa ba data bukwe ndetse n'abanyabujumbura mwese. Rero ndashima Imana kuri ibyo yakoze. Ntabwo byari byoroshe, hari umwijima kandi izuba rihariva, ariko kubera ibyiringiro byo kwiringira Imana n'ibyiringiro tubwira abakristo, n'ibyiringiro twihanganisha abakristo bahuye n'ibi bibazo nk'ibi mu bihe byatambutse, twagiye duhagarara tubahumuriza, tubakomeza, tubabwira ko mu isi atari iwacu. Hanyuma bitugezeho niho twumvise cyane ububabare bw'urupfu. Mbabwire abakozi b'Imana mwese muri hano n'abadukurikirana, umuntu utarapfusha, ariko ndabizi abantu benshi ntabwo ari isugi, ariko umuntu utarapfusha ntazi ububabare bw'urupfu. Arababara nibyo, ariko uwapfushije akagaragura arwaje, cyangwa nk'ubu buryo bwadushikiye bwa aksida, urumva urupfu icarico. Ariko ihumura ryacu nuko hano mu isi atari iwacu. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Nico cyaduhumurije, n'ubu gitumye duhumurika. Twongeye kubabwira ngo muhumurike, mu isi si iwacu. Ubuzima turabutijwe, abadamu, abagabo, abana n'impizo
saba ibihe byose kuri twebwe, ahubwo nabi ibihe byose ku Mana. Icyo kintu tugomba kucyumva. Nicyo gituma abana bacu ari intizo, tubafite nk'abarezi, ariko umunsi Bibiliya iravuga ngo iminsi yategetswe n'Imana. Imana ishyiraho urugabano umuntu atabasha kurenga nubwo yabigenza ate. Uyu mwana wacu ukumumubona asa, niko asa n'umutima. Ni impano ikomeye Imana yaduhaye. Ariko yamuduhaye igihe kigufi. Mu kwezi kwa mbere itariki 26 z'uyu mwaka nibwo yakwije imyaka 15. Nukuvuga ngo Imana imuduhaye mu myaka 15 ubuzima bwe bwari bwaranditswe mu gitabo cy'Imana. Imana yamuhamagaye. Rero nta kindi twakora no kwihangana tukiringira, kuko hagiye niho heza kurutaho turi, kandi tuzamusanga mu bwami bw'Imana. Imana bakomeze kandi ibihanganishe, Imana ibagire neza. Ijambo rya nyuma no kubashimira. Uyu ni umunsi ugira 7. Uyu mwana Imana imaze kumuhamagara, uyu ni umunsi ugira 7, umwuzuro w'Imana. Turi mu kiriyo, turi mu byiza byiwe, tutekereza ibigwi bye, urukundo rwe, ineza ye, umurava we, ibyishimo yagiraga mu rugo. Ndabizi ko mu rupfu rwe hari byinshi bizahinduka mu buzima bw'abantu benshi. Rero ndabashimira mbereye kuri madamu n'abana banje, barihanganye. Nyuma y'ibi bimaze kuba twarasenze, narinjiye mu cyumba njyewe maze kugaragura, mbonye ko umwana yarangije, nirutse njagu reba ko nshobora kugerageza ngo mwirukankane ku bitaro cyangwa ntabaza abavandimwe tumujane ku bitaro. Ariko ngo shike nsanga umwana yarangije, ndahindagura mbona Naomi yarangije. Ariko ngo shike mu rugo, ndinjira mu cyumba, ndapfukama, ndasenga, mbwira Imana ngo Mana, iki kintu kibaye simpanuka kuri wewe, washimye ko kiba, kandi mu bana wambaye washimye ko ujana Naomi n'umwana wanje wa 4. Imana yambaye abakobwa 2, uyu na mukuru wiwe, abandi n'abahungu ko ari 4. Hanyuma Imana irankomeza, ndamushimira ko nawe yakomeye, kandi Imana ihabwa icubahiro, bigaragaza ko mu by'ukuri hari ikintu kiri mu mitima. Ndashimira itorero mbereye ku mushumba dukorana n'abandi dukorana bose, n'itorero muri rusange barakomeye, baranzwe n'ibyishimo byo kuduhumuriza koko, bafite ihumure, bararidusangana, barahumurika, babona ko umugeni yatashe. Torero ry'Imana mwese muri hano, Imana ibaha umugisha. Muryango wa Bitakuru uri hano, wa badata bukwe, abanyabyinshi, inshuti za Bujumbura, abakozi b'Imana, abayumbe, umuntu wese twabanye kuva kuri uriya munsi tukaba tugeze no kuri uyu munsi. Murebe abantu ukuntu bahagaze, abantu bafite izuba ryabakubise, ariko kugira ngo ibirori by'uyu mwana twariko tubitekereza mu bundi buryo nk'abantu, twariko tugira ngo tuzamukorera ibirori hano mu isi by'ubuzima busanzwe, ariko Imana ihaye iteguza ibirori byo kumusanga mu bwami bwiwe. Rero ndabashimiye, Imana ibaha umugisha, mwatubaye hafi, mwaradusengeye, mwaradukomeje ku magambo y'Imana, mwageze mu rugo, mwatanze ibyanyu. Ibi byose ni ukubera mwebwe.
abadukurikirana hirya no hino, inshuti zanje, inshuti z'abana, inshuti za Karumeli, abakarumeli mwese aho muri hirya no hino, turabashimiye. Ishimwe rigere ku mitima yanyu. Mwakoze igikorwa cyiza cy'abakristo kugira ngo duherekezanye iteka umwana wacu wakoreye Imana mu gihe cye, mu gihe kigufi, Imana ikamusarura. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Ko ari ukubashimira, Imana ibagire neza, kandi mureme mugire ibyiringiro by'uko uwacu natuvamo Imana izobe yitiruye icyo yari yagutijije, hanyuma uzokomere wihangane. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Murakoze cyane. Amen. Tuzataha igihe nikigera, tuzataha naho iwacu ni mw'ijuru. Igihe nikigera, tuzataha naho iwacu ni mw'ijuru. Igihe nikigera, tuzataha naho iwacu ni mw'ijuru. Igihe nikigera, tuzataha igihe nikigera, tuzataha igihe nikigera, tuzataha. Reka mumbere Bishope muzuri mikrofone ashima Imana kuri uyu mwanya tugezemo, yongere nanone atwingingira Imana kugira ngo ikomeze kwihanganisha abo bose bageze muri iki kibanza. Iki ni igikombe kitoroshe, tudakomejwe n'Imana nta kindi cyadukomeza. Karibu gusenga. Turaguhaye icubahiro Mwami, turagushimiye ko ari wowe Mana itegeka ibihe n'ibindi. Reka tugushimire ko dushikanye muri kino kibanza amahoro. Reka tugushimire ko wabanye natwe kuva mu gatondo no mu rusengero no mu kino kibanza, ukaba washishikaye kutwiyereka no kuremesha imitima. Reka Mwami ushimirwe ko dushikanye hano amahoro. Turasengeye kino kibanza kitoroshe turimo, turagukeneye ngo ubushobozi bwawe bumanuke muri kino kibanza. Imitima y'abantu bose bari muri kino kibanza ikomeze guhumurika kandi ikomeze gukomezwa nawe. Turasengeye umwanya wose tugiye kumaraha, turakeneye ngo imbaraga ziva mu kuzupfa no kuzuka kwawe zigaragare muri kino kibanza. Udukomeze, udushigikire kandi ushishikare kubana natwe muri byose. Amajambo yose uvugirwa aha ayoborwe nawe, kandi cyane cyane akomeze kuremesha imitima yacu no kutwibutsa ko mu isi atari iwacu, twiteguye kuzaja mu ijuru. Kandi inzira yo kuja mu ijuru hari uguca mu rupfu, ariko urupfu si iherezo, ahubwo urupfu ni intango y'ubuzima bushasha. Urakoze kuri kumwe natwe, utanguranye natwe bino birori byo muri kino kibanza, kandi uja kubisozerana natwe kubw'icubahiro cyawe. Ni mu izina rya Kristo tubisenze twizeye, amen. Bwana asifiwe. Amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo, ziko zumva izina ryawe gitabo. Uwo munsi hazazurwa abapfiriye muri we. Haleluya. Babe mu bituro by'umucunguzi, bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo, n'abapariza zabure ugazoza hamagara amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo. Ziko zumva izina ryaje kwitaba. Yesu data uzaza mukorera ndacogora. Wizubuntu n'urukundo mfitiye, maze imirimo yo mwisaza mpanirangiza. Haleluya. Azampamagara ngeze mw'ijuru, ugazoza hamagara amazina yawe yose mu gitabo cy'ubugingo. Zumva
niko zumizima ryaje kwitaba. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Reka turirimbe indirimbo abantu twese ndabona hariho abantu b'indimi zitandukanye tuvuge ngo maisha katika dunia, hanyuma duhimbarize Imana. Imana ishimwe. Amen. Twibuke kuko umunezero abantu b'Imana bagize n'ibyishimo bizana ikirere cyirukana umwijima. Haleluya. Amen. Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukitumikia Mwokozi tutapata zawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii. Tangaza na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Tangaza na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo wanapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi, haleluya, aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwake wapendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwake wapendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwake wapendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwake watamuhimidi milele. Haleluya. Amen. Abavuye kuturimbisha Imana y'umwijuru bahumugisha. Reka tubasabe mwese muve hasi, tusabe abari muri protocole batuzanira umurambo.